Nyakubahwa Minisitiri w'Intebe, Munyacyubahiro, mwese muri hano members ba Unity Club n'abatumiwe. Ibyo Cleophas Barora avuga nibyo, iyo ugiye mu gisirikare babanza kugukuramo igisivili. Ni kimwe n'uko ubona computer irimo ibintu byinshi cyane bitandukanye kugira ngo uyitegure neza ukabanza ukayideformata ukayihanaguramo ibirimo byose noneho ukayiformata uko ushaka ushyiramo software ushaka kuzakoresha niko gisirikare gye cyubatse nako giteguwe ariko mu rugamba rwo kubohora igihugu cyacu icyo na era mvuga nuko rwagiye gutangira rutangirira ku ihame ku mahame ya ndi umunyarwanda ku mahame ya ndi umunyarwanda abakuru bari hano barutangiye ndababona bamuze itito n'abandi babanje kubaka RPF ishingiye kuri ndi umunyarwanda izagendera ku mahame ya ndi umunyarwanda FPR ubwayo yabanje kwitegura kwiribaretinga mbere yuko itangira kuribaretinga igihugu amahame yo kubaka u Rwanda niyo yatangiriweho ku buryo habanje kwigishwa abantu abakada barategurwa bamenya neza RPF ikirwanira baragisobanukirwa ni nayo mpamvu urugamba rwo kubohora igihugu cyacu hari impande ebyiri hari FPR ifite uko yadefininga umwanzi umwanzi wa FPR yari system ikandamiza abanyarwanda ibuza u Rwanda gutera imbere yahejeje abanyarwanda hanze n'abari mu gihugu badafite uko bazigera batera imbere ubwo ni uwo mwanzi niko ari ko yamusobanuraga Leta ya Habyarimana FPR yarwanyaga yasobanuraga ite umwanzi yamusobanuraga mu ijambo rimwe gusa umwanzi ni umututsi niko byari bimeze umwanzi ni umututsi ni inyenzi ni imbaragasani ni ibyo byose bitutsi byose bibaho ari nayo mpamvu urugamba rutangiye abatutsi bibasiwe hano barafungwa muri za stade ngo nibyitso n'iki byose barabibasira so murumva rero itandukaniro ryari rihari aho FPR yavugaga ati turarwana yes n'igihugu turarwanya institutions z'igihugu zifasha iyo leta gukandamiza abantu arizo ngabo z'igihugu kandi umwanzi ntabwo ari abantu ntabwo ari abaturarwanda umwanzi niyo system mbi leta ya Habyarimana yo byari kiriya umwanzi yari umututsi kandi byaragaragaye uko byakomeje urugamba rukomeza abantu bose bazaga ku rugamba urubyiruko rwazaga ku rugamba rwazaga ruvuye ahantu hatandukanye haba mu Rwanda haba Tanzania haba Kongo haba Burundi haba muri Uganda yewe n'abavaga mu gihugu kimwe ntabwo babaga bahuje ibintu byinshi abavaga mu Uganda bavaga ahantu henshi hatandukanye bataziranye abavaga I Burundi bose ntabwo ariko babaga bahuje hari abavaga mu giturage hari abavaga mu nkambi hari abavaga mu mijyi I Kongo rinini abavaga Urubumbashi ntabwo babaga bahuje n'abava muri Kivu abavaga mu Rwanda murabyumva namwe uko hari hateye n'abazaga niko bari bateye bamwe so abo bose rero bagombaga gushyirwa ku murongo umwe wo kugira intego imwe y'icyo barwanira icyo barwaniraga n'u Rwanda ruteye imbere rwunze ubumwe redeveloping bivuga ko uwabaga bagezeho yajyaga gukora ku mbunda yarabanje guhindurwa mwavuze ngo n'uguformata nuko deformata byarajyaniraga byose byagenderaga hamwe inyigisho z'icyo umuntu arwanira imyitwarire uko agomba kwitwara indangagaciro agomba kugira noneho n'uburyo agomba kurwana byose byagenderaga hamwe ni ukuvuga ko
RPF RPA yabanje ku kwibohora ubwayo mbere yuko ibohora u Rwanda ariko birumvikana ko kwibohora biba ari urugendo discipline imyumvire imitekerereze ideology buri gihe byabaga biri center mu byo twakoraga byose kugira ngo dushobore ku kubohora u Rwanda uko byifuzwa harimo challenge nyinshi cyane harimo ibigeragezo byinshi cyane habagamo kurwana no kurwana urugero natanga ni nkuko iyo murwana harabafatwa ku rugamba barafatwaga twarafatwaga natwe harabo twafataga hari naho byageze mu 1993 biba ngombwa ko mu mishyikirano ya Arusha n'ibyari byemejwe ko abasirikare bari aba leta bari ku ruhande rwa FPL bari barafashwe basubizwa leta na leta nayo igatanga aba FPL yari yarafashe icyo gihe imibare nibuka neza nuko FPL yatanze abasirikare 59 abo nabemeye kugenda harabanze bagumana na FPL ku ruhande rwa leta baduhaye abasirikare 3 nuko uvuga ko abacu bafataga bose barabicaga bose barabicaga baduhaye umusaza umwe witwa Naniya baduha undi musirikare witwa Nyirigira baduha numusaza wari inyenzi kera witwaga Ngurumbi nibo bantu baduhaye abandi bose barabicaga barabicaga ku buryo batatinyaga no kwica n'abakobwa bafatiye ku rugamba bitabaga no mu mateka y'u Rwanda ndibaza ko mu Rwanda no mu ntambara zarwanwaga na kera nta mukobwa witwaga ku rugamba ariko dufite ingero nyinshi cyane dufite ingero z'abakobwa bafashe bakabica bakabicana nabi hari umukobwa wacu wari umukaporari witwaga Rukotana afite abavandimwe be hano bamwe ndabazi hariya ku kidaho baramufashe icyo bakoze bashinze igiti bazana amaguru ye bagicisha hagati baramushinga bamushyira ku muhanda aho ngaho tugarutse kumushaka dusanga hagaze twibaza ngo ni muzima naho bamucishije mu giti gutyo ibyo ni ikigaragaza abantu batari bafite ubumuntu na gato so rero abo basirikare 59 twahaye leta hari abo twasigaranye abo twasigaranye bagumye mu ngabo kandi bagira akamaro ibitero bimwe byaza ruhengeri ya kabiri ntabwo twari kwishobora iyo tutagira umusirikare nka 8 twari twarafashe tukayintegratinga niwe watweretse n'inzira niwe watweretse n'umwanza aho ari kuko yarahavuye yarabize bishoboka neza ko kuraso umugi rero mu nzira yose yo kubohora igihugu cyacu ndi umunyarwanda yari mu mitwe y'abantu kuko objective ya mbere kwari igihugu cy'u Rwanda igihugu kibera abanyarwanda cyunze ubumwe igihugu cyagombaga kubaho ariko birazwi ko hari nabaje icyo gihe muratubwira abazaga mu gisirikare icyo nari ngiye kukibaza ndakibaza nyuma y'ikindi ngiye guheraho mu gihe cyo kubohora cyo guhagarika genocide nyirizina hari abaje mwamaraga kubohora bakahita bajya mu gisirikare kandi uyu muntu ucitse ku icumu urokotse winjiye mu gisirikare mumufitiye umwanya wo kumwigisha ubwo bunyarwanda kuko aje akomeretse abo bo mwagiye mubafasha mute ese uyu munsi bwo uje muri RDF nubwo atari yo mushinzwe muri iki gihe ahurira he n'ubwo bunyarwanda kuko umuntu ashobora kugira impamvu zinyuranye tuganira n'abantu benshi afande bakavugira ati ngiyewe nzajyamo kuko wenda nka mukase yamuzengereje akibwira ko ageze mu gisirikare yabona gakoresho abantu bashobora kuza batekereza gakoresho kuruta umwuga
bose buri gihe mwababoneraga umwanya cyangwa mubafitiye umwanya birumvikana nyuma yo guhagarika genocide abasirikare benshi bazaga abenshi bazaga bafite ibyo bitekerezo byagakoresho bashaka kwihorera bazaga bashaka kugakoresho ariko icyo basangaga RPA ikomeye cyane idadiye basangaga RPA idadiye ku buryo ntaho bashobaraga kwinyagamburira byari bigoye ariko abantu n'abantu hariho ababikoraga ku giti cyabo uwo nguwo agahanwa by'intangarugero hari n'uwabikoraga kiyahura hari umusirikare wabikoze gikondo hari yahura arangije kwica abantu hari gicubwe hari abagiye bahanwa n'uguhozaho ariko byagiye kugera 94 ingabo za RPA zimaze kuba ubukombe ku buryo n'uwazizagamo uko yabateye uko ariko kose yageragamo agahinduka byanze bikunze 94 haje abasirikare benshi 1500 icyarimwe mu kwezi kwa karindwi barakiriwe hinjiye abana benshi cyane bavangwa nabo ngabo birumvikana ntabwo byari byoroshye gukora integration inyuma ya genocide yari korewe abatutsi muri ako kanya aho abari barokotse babonaga ko ari ugushinyagurirwa kwinjiza abasirikare bakoraga genocide cyangwa bari ku ruhande rukora genocide birumvikana abinjizwaga nabo ntabwo bari bafite icyizere cy'uko bagiye kujya mu ngabo ngo bazikorere bakorere igihugu bumvaga ko ari amayeri y'inyenzi ko ntabwo bari bwinjizwe ntacyo nta gaciro bazahabwa ariko ntabwo ariko byagenze barahari hano bamwe baza kubyivugira icyiza nuko abantu bagihari bakwiye kujya batinyuka bakavuga amateka yabo ni nayo yafasha aba bana bakiri batoya kuko ni ibintu biba byarabayeho ni ibintu babyarabayeho na amateka twese dufite amateka twaciyemo abantu bajye batinyuka abivuge kuko nta ngaruka byamugiraho ahubwo ni isomo ryiza ry'abandi bashobora kuba bakwigiraho abo basirikare uvuga bahagaritse genocide cyangwa binjiyemo igihe genocide yakoraga abatutsi yahagaritswe bari bakiri bashya ntabwo hashize igihe gitoya cyane ni benshi muri bo bambukanye n'abandi kujya gucyura impunzi zari hakurya umuzaho zari ziri ni Mugunga ni Katare ni Gahindo ni Gashusha ni ku mupaka ni Kibumba ni hose ariko hari nk'ingero zimwe umuntu yibuka ukabona ko bitanga icyizere cy'uko kuba umunyarwanda ndi umunyarwanda ari ibintu byoroshye biremerezwa n'abantu baba bafite inyungu zabo ku giti cyabo ariko ntabwo ari ikintu kigoranye cyane ingabo zimaze kwambuka kujya gucyura impunzi zaciye hagati y'inkambi nyinshi hari inkambi za Mugunga hari n'inkambi zari Katare na Kahindo muri Rucuru ingabo zaciye hagati ingabo zari za XFAR zari zarahunze ziza kudutera mu birunga bya Nyamuragira zije kudutera ikirunga cya Nyamuragira kiraruka 96 kirutse ari twe RXFAR twarwanaga twese turahunga kuko nta washoboraga kwihanganira ikirunga XFAR zihunze ntabwo nibuka aho zahungiye ubwo zagiye mu ahantu kureho noneho hari impunzi zituruka Gatare ni muri Rucuru zishaka guca hagati ya Nyamuragira na Nyiragongo ngo zijye Mugunga kandi aho zagombaga guca niho amashami y'ikirunga cyarukaga niho yacaga uzi icyunga kiruka kigaba amashami ushobora kwibeshya ugaca ahantu amashami akaza guhura ukagoterwa hagati byose bigahura icyo gihe ingabo z'inkotanyi cyo zakoze niki twahagaze ahantu tudiploinga abasirikare
kugira ngo izo mpunzi zavaga katare zijya mugunga zitagwa mu kirunga zidaca muri ayo mashami y'ikirunga zibacisha ku ruhande umudamu nibuka warimo no umudamu witwa Marie Rose yari atwita icyo gihe Marie Rose ashobora kuba akora muri RGB iyi nkuru ndayivuga twayibwiye abantu bakoraga ubushakashatsi b'abazungu barimo abanyamerika n'abongereza ntibanyurwa baravuga bati muratubeshye bikoreye private research yabo bagaruka nyuma hashize umwaka umwe baza batubwira bati ibyo mwatubwiye nibyo ntabwo twashoboraga kubyemera ko inkotanyi zashoboraga gukora ibyo bintu ariko niko byagenze buriya y'inkotanyi zitahaba impunzi zose zo muri Katari mu nkambi ya Katari na Kahindu ntabwo zari kugera mu gunga zari kumirwa muri kiriya kirunga cyarukaga nuko ngo uko bimeze rero RPA yari yariteguye hari imyiteguro mu myigishirize mu miyoborere muri ideology nibyo byafashije kuba ipfundo rya ndu umunyarwanda hanyuma icyo navuze kine nari bubaze mbere yuko mbaza nabandi turi kumwe bagiye gukomeza batuganirira ni kijyanye na nabandi mwa bagiye baza cyangwa namwe mwagiye gushaka harabo mwagiye gushaka ari bakuru ndibuka Leti Kanyarengwe mufite uko mwamugezeho nawe aza muri mwe nabandi bantu bagiye baza ari bakuru baza babasanga ibiganiro bya ndumunyarwanda rimwe bitangira hari abana batoya batubwiye bati batabasaza batubwiye ngo yemwe bani mugende mwitabire mwumve ibyo bababwira munabigenderemo bati naho twebweho ngo bababwira bakoresheje umugani warya tungo riba mu rugo rikora akazi kumugoroba cyane ngo ravuga bati nta urishaka ari kuzi ariko mu kinyarwanda bafite uko babivuga bati nta urishaka ari kuze ariko ko hano tudaca imigani kumanywa ngo barababwiye ngo nta ucirira imbwa ikuze nagira ngo bitumvikana ukundi kuntu nashaka guko twabivuga neza mu kinyarwanda ahangaha tugomba kuganira neza uyu munsi abazaga bakuze mutari burindisha itegeko mwatubwiye muti RPA iradadiye ubwo nuvuga ko nuwashaka kwikorera ibyo abonye ntibikunda ariko noneho abo bose bagiye baza bazwi ho amadeclaration wenda abantu babahimbira cyangwa bavuze nta ubizi bo kuba convenka kubibumvisha no kuza byaraboroheraga ntabwo byari byoroshye abantu bakoze mu byukuri ntabwo byari byoroshye ariko byaragerageje Alexis Kanyarengwe yaje avuye Tanzania niho yarari niho yari yarahungiye yaraje we yaraje cyangwa rimwe mwagiye kumureba na RPF yagiye kumureba ni nayo yamutumije ni nayo yamuzanye niyo yamuzanye araza ba vice chairman w'umuryango aho Leta Genofred Rwigema apfiriye aba chairman so ariko murabyumva aho yaravuye amateka yaravuyemo n'imyumvire n'imyaka no kugira ngo bihinduke vuba n'urugendo abandi navugaho ni bari abagabo twafunguje Ruhengeri Colonel Rizinde Biseruka Muvuna Nyambo nabandi bazanye nabandi ariko bageze mu birunga ko twafunguye prison tugeze mu birunga ubwo twari dufite ibyishimo by'uko tubonye abakomanda abamajoro abantu bakomeye bize igisirikare bateye ubwoba bagiye kudufasha urugamba noneho bazi n'imirwanire yabo bari bavuyemo noneho banabarakariye cyane kuko bari barabafunze ngira ngo Burundi mu munyururu ariko bageze mu birunga icyo nibuka neza nuko basabye imbunda babaha imbunda baragenda mu gitondo nka saa 12
saa tatu bari bamaze kugaruka batageze no ku rugamba bagarukira mu nzira bigaragara ko batabishoboye kubijyanye n'imitekerereze n'imyumvire byari bigoye cyane ni ibintu byari bigoye nihuse nababwira urugero rumwe rwarizindi rizinde yari ibyumba mu gihe cyo guhagarika genocide abona makuru kuko yari komanda mukuru yarafite ama escort yarafite radio amenya makuru ko ikigo cya Kanombe inkotanyi zagifasha we ubwe bimunanira kwihangana ati nyana zimbwa ziragifasha sha azizifashe kiriya kigo ati ziragifasha gutyo ati ziragifasha ati ziragifashe ati baragitaye tubaragitaye ati baragitanze ati ariko barabeshya atabaye komando babigogwe ni bahagera baragisubirana ubwo urumva ni umuntu twari tumaranye hafi imyaka 4 ku rugamba ariko urumva imyumvire ye ni imyaka kaye nuko byari bimeze harabo utashobaraga guhindura nubwo wagira gute yego ubuze ubunyarwanda ntaraswa ntimwamurashe ariko se yavuze iryo muraryumva muramureka yabaye na amufashije mute yabaye na guverineri ngira ngo yabaye prefe ngira ngo wa kariya karere nyuma yaho yabaye prefe wako karere ni ibintu abantu bari bamenyereye hari nibintu bitatangaza rizinde kuvuga ibyo nubundi yarasanzwe abivuga turi kumwe imyaka yose yarabivugaga yarabivugaga bimwe tukabiseka ariko tukibuka amateka ye aho yaravuye ni uko yarameze ne byo bamuvugagaho nibyo yari yarakoze byaje kugaragara ko hari icyo utamukuramo kirenze so abantu bakabyemera gutyo